Oh yes, twongeye kubasuhuza nshuti bakunzi ba Mr. Joinda TV nkuko dusanzwe tubagezaho amakuru gatanu kuri gatanu. Ubasha gukora sabone cyangwa se subscribe, like, share, comment, utibagiye gukanda kuri ka kazogera. Njye nababwiye ko nitwa Mr. Joinda kimwe nkuko dusanzwe tuyacisha kuri Mr. Joinda TV. Mutwihanganire kuba twari tumaze iminsi tutari ku murongo, ndetse ubu ngubu tukaba twongeye kuba twagaruka. Mu makuru asohotse yihutirwa nuko Jean Pierre Bemba hari kuvugwa ko yaba agiye kuhasiga ubuzima bitewe nuko yaba yaragiye ku rugamba. Ni mu gihe kandi ibingi bikomeje gushimisha abantu batari bakeya, harimo na Moise Katumbi n'ubu nawe akomeje kugenda ahohoterwa n'ubutegetsi bw'igihugu cya Congo. Tugikomeza, reka tunyarukire mu mujyi wa Goma. Mu mujyi wa Goma ikiri gutangazwa yo ni igiki? Reka tubashe kubabwira ko byanze bikunze ibintu bikomeje kugenda bibakasa mutwe, ndetse aho buri muturage wese akomeje kumva ko yajya ku ruhande rwa M23, perezida Tshisekedi we akumva ko ibi byose biri kugenda biba mu baturage ko ari ibintu bitari byiza cyane. Mu makuru kandi yagiye asohoka hirya no hino nuko buri muturage wese wagerageje kuba yagaragaza impamvu n'ibibazo bitandukanye bimwe na bimwe bivugwa ko byanze bikunze abasirikare benshi cyane ba FARDC bagiye hafi y'imipaka ndetse ituwemo n'abaturage bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda, ndetse bakaba bari guhohoterwa bimwe birenze ukwemera. Tukinyarukira mu mujyi wa Goma, nuko ingabo za M23 zikomeje gukataza zikaba ziri gukubitira mu cyico igisirikare cya FARDC. Njye nababwiye ko amakuru tugiye kuzajya tuyabagezaho gatanu kuri gatanu mu buryo bukomeye cyane, mu nzira zikomeye cyane, aho buri muturage wese yarahiye ko agomba kuzagana umurongo mwiza ushyigikiwe na M23. Ni mu gihe kandi ubutegetsi bwa perezida Tshisekedi bukomeje kugenda bubi ikibazo gikomeye cyane, aho umutwe wa M ukomeje kugenda ubakubitira mu cyico, ubakubitira mu kubandagaza, ndetse aho buri kiremwa muntu cyose cyagiye kigaragaza ibibazo bimwe na bimwe bitandukanye, ndetse banashaka no guca agasuzuguro kari kuri perezida Tshisekedi ndetse n'abambari be. Ni mu gihe kandi yavuze ko agomba kuzahangana na perezida w'igihugu cy'u Rwanda, ariko ibi ngibi bikaba bitarigeze bihabwa agaciro. Guhera iyi tariki ya 27, ibintu bikomeje kugenda bibagaterera nzamba cyangwa se akarushya nzamba, aho kumva ko buri muturage wese yagerageje kuba yahura n'imbogamizi bitewe n'uko ari ku mwanya wa M23, ariko ibi ngibi byose bikaba biri kuvuga ko bigomba kuzashyirwa muri gahunda cyangwa se bikubahirizwa mu buryo bukwiye, kugira ngo buri muturage wese yaba ari guhohoterwa yabasha kuba yagaruka. Tukigana muri aya makuru, reka tunyarukire mu gihugu cy'u Rwanda. Igihugu cy'u Rwanda aho bihagaze bite? Ubwo tariki 15 z'ukwa karindwi hagiye kuba amatora ndetse akomeye cyane, ndetse ubu ngubu tukaba turi kwitegura amatora, ndetse bimwe birenze ukwemera, ndetse tukaba twiteguye ko umusaza wacu gose perezida Paul Kagame agomba kongera kuyobora igihugu cy'u Rwanda, bitewe n'uko umunsi n'umwe akomeje kugenda agaragaza ubutwari bukomeye cyane ndengakamere, ndetse hakaba haragiye hagaragara ibikorwa bimwe na bimwe byagiye byubakwa kuri uyu perezida wacu, ndetse tukaba tumushimira ko byanze bikunze ko twakagombye kumuha amajwi menshi cyane. Rero tugikomeza n'uko akomeje kugenda
agenda agenda mu turere tumwe na tumwe dutandukanye ubwo mu minsi yahise yavuye mu nce za Ngororero za Muhanga ndetse no mu Ruhango ndetse na za Gatsibo ndetse n'uduce dutandukanye twa Nyagatare ndetse naho akaba agiye kwagera ibi ngibi rero ni bigaragaza urukundo rw'uyu musaza wacu usanzwe utuyobora neza rwose atuyoborana umutima utuje ndetse na utamutora unutamutora yaba adatekereza uyu mugabo ndetse uyu mubyeyi wacu rero akaba ari kugenda yizeza abaturage ko buri kimwe cyose ko kizagenda neza ndetse ko tugomba kuzabaho dutuje neza rwose nta mutima mubi ni mu gihe kandi izo ngamba zose ziri kugenda zifatwa ari nako abanzi b'igihugu cy'u Rwanda nabo barikomeje kugenda bagerageza inzira zimwe na zimwe kugira ngo babashe kuba bakwibasira iki gihugu ariko ntibigire icyo bitanga reka tunyaruke hafi iyo mupaka hafi y'umupaka haravugwa iki ese hari gutangazwa iki ese kiri kuvugwa yo ni igiki ni mu gihe amahanga yo hirya no hino yagiye yumva ibibazo bimwe na bimwe ko bigomba kuzasubirwamo cyangwa se bigomba kuzakemuka hakiri kare bakaba abava mu rujijo ni mu gihe kandi uyu mugabo perezida Tshisekedi akomeje kugenda rwose apakira abasirikare habajyana hafi iyi mipaka ni mu gihe yohereje kugeza kuri zisa amaze kohereza ingabo zisaga mu 15,000 ibyo basirikare bamwe na bamwe batandukanye baba arabo mu gihugu cya Burundi ndetse na muri no muri Afrika ayepfo iyo rero ibingibi bikaba biri kuvugwa ndetse bikaza no kwemezwa na perezida Ramaphosa ko nawe agiye gukora impinduka zimwe na zimwe zitigeze zibaho ni mu gihe rero akomeje kugenda yigeza ibihugu bimwe na bimwe abigaragariza urukundo kandi urukundo rwarashije ndetse kugeza kuri izi saha bikaba biri kuvugwa ko rwose perezida Tshisekedi akomeje kugenda agaragaza ibibazo bitari byiza cyane tukinyaruka ndetse n'umutima utuje nuko tugiye kunyarukira kuri uyu mugabo bamwita Jean Pierre Bemba ukomeje kugenda hangana n'uyu mutwe ariko ukaba waramunaniye ukaba warigize ikibazo gikomeye cyane naho ndi rero uyu mutwe ni M23 reka tubashe kubabwira ko ibintu bikomeje kugenda bibakasa mutwe cyangwa se bikomeje kugenda bibagaterera nzamba cyangwa se akarushya nzamba aho buri muturage wese yabashije kuba yagerageza impamvu zitari nziza cyane zo kuri perezida Tshisekedi Tshilombo ukomeje kugenda yitwara nabi ukomeje kugenda agaragaza imico itari myiza cyane ndetse ibingibi bikaba bivugwa ko bigomba kuzafata urundi ruhare reka tunyarukire muri za Minova mu bintu biri kugenda bitangazwayo uri guteza ibibazo mu gihugu cya Congo hanyuma naye makuru ufite ari ku kibuga cy'imirwano sahizi ku kibuga cy'imigwano ndetse kombo ako gace na gace kari kuberamo imigwano ikomeye cyane aho bamwe bagiye bahasiga ubuzima mu buryo butari bwiza cyane kandi biri gutebwa na perezida Tshisekedi Tshilombo ariko ibi ngibi byose M23 ikaba irimo ibyamagana yivuye inyuma ikavuga ko igiye kwivugana umwanzi ndetse itasubiza inyuma reka tubashe kubabwira kuri uyu mutwe w'ingabo wa East Africa Region Force Community uyu nguyu ukaba ukomeje kugenda ubagahuza imiryango rwose ukomeje kugenda umwe n'umugenda ucikamo ibice ushaka gukora urugomo rudasanzwe ariko ibi ngibi bikaba biri guteshwa n'agaciro n'ishyaka rya Colonel Nanga na Moise Katumbi n'umutwe wa M23 ndetse n'iyindi mitwe yitwaje intwaro itandukanye bwana munyamakuru numvaga nakumva neza sinzi uko mahizo byari bigenze hanyuma ituvuga ku baturage bavuga ikinyarwanda aho ngaho bamerewe bate
Urakoze cyane rwose ikibazo umbajije, reka nyigusubize. Ngiye kukigusubiza mfite agahinda, mfite akababaro kadasanzwe, mfite n'ishavu ridasanzwe. Kumva ko abaturage batangiye kugenda babiryorezwamo, kumva ko umuturage wese utabaye yifite arimo ahohoterwa mu buryo butari bwiza cyane, ndetse umugabo nawe ubu nawe akaba ari gukorerwa ihohoterwa, ntiyatunga umugore mwiza cyane rwose mwa cya gihugu cya Kongo, cyangwa se afite amafaranga, cyangwa se n'amafaranga afite ataziranye n'abantu bizagakunde. Ni mu gihe kandi muri teritwari ya za Karehe bikomeje kugenda bigaragaza isura mbi itari nziza cyane, aho amahanga yavuze ko atazigera yihanganira iri hohoterwa riri gukorerwa mu gihugu cya Kongo. Reka tubashe kunyarukira ku ishyaka rikomeye cyane byakomeje kugenda agiteranya n'uyu umutwe. Nibwo iri shyaka risanzwe rikuriye Kayumba Nyamwasa, ndetse urihagarariye akaba ari Emmanuel Patrick, akaba ari umuvugizi wayo, akaba atuye muri za Canada. Ubwo yaje kuvuga ko byanze bikunze ngo atazigera ajenjekera abasanzwe bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda, ko bazakora imbaraga zikomeye cyane kugira ngo babashe kuba bakwitabara mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Perezida Tshisekedi ubwo yabashije kuba yabakingurira amarembo, ntibyigeze bigira icyo bitanga, imbaraga z'ababanye nkeya kugezana n'izi saha ibyo bifuje ntibigeze babigeraho, bwana umunyamakuru.